cyangwa nariko bakavuga ati ese ubu ngo kibere ku mukwafiri mukwafiri ari n'umunyonzi ubwo urumva bidatandukanye mukwafiri agukora mu mutwe kunguko akagufuriramo akaguporotokora ariko umugenzi mwamuhita ari inyuma yawe ubwo se wambaye umwenda ufuze nti iyo korona urumva yamugeraho gute urumva rero ni ibintu bikaze urumva ni ibintu biri hayi nagwa bifata nk'ibintu wagereranye cyangwa nka kuri nawe urabona uri kumwe n'umuntu wa modoka se mwegeranye se aba ni bamwe mu bakora umwuga wo gutwara amagare bazwi ku izina ry'abanyonzi bakora mu gasantire ko ku Gateme mu mudugudu wa Mukoni akagari ka Cyarwa murenge wa Tumba wo mu karere ka Huye bakaba bavuga ko uyu mwaka wabereye imfabusa kuko intego bari barihaye zitakigezweho ahubwo ko kubera inzara n'amikoro make baza gushaka imizigo batwara byarimba bagatwara n'abagenzi nubwo bazi ko bitemewe kuko hariho ingamba zo kwinda icyorezo cya coronavirus bageze kuno akazi kacu turahagarara twibwirwa twicaye mu rugo twategereje yuko hari nk'ikintu wenda nk'abantu bari batunzwe nako kagare akeshi bamwe sinakavukire wenda bari n'abantu bahahaga ariko nta kintu na kimwe cyaba cyaregeze kitukigeraho twategereje yuko hari nk'ikintu wenda nk'abantu bari batunzwe nako kagare akeshi bamwe sinakavukire wenda bari n'abantu bahahaga ariko nta kintu na kimwe cyaba cyaregeze kitukigeraho kakaye ngewe tuvugana nicyo ahangaha ntegereje yuko wenda hari nk'umuntu yasohoka nko muri ya butike yaba avuye nko guhaha wenda n'urugero nibyo biro 10 wenda by'umuceri nkaye mutwaza kamana 200 icyo gihe abana banjye bakabasha kubaho cyifuzo cyanjye nuko mwatuvuganira kuko mwatuvuganira tukitwarira abantu kuko nubundi ufite agapfukamunwa kameze neza umugenzi nta hantu muba muhurira wakwicara ku kagare ubundi ubusima bugakora cyifuzo cyanjye nuko mwatuvuganira kuko mwatuvuganira tukitwarira abantu kuko nubundi ufite agapfukamunwa kameze neza umugenzi nta hantu muba muhurira wakwicara ku kagare ubundi ubusima bugakomeza na koperative twabagamo batwimye n'ikintu badukuzaho kwari abanyamuryango magamo nka 70 perezida wacu bamwita ndaruhutse namwe imirimo yanyu yarahagaze yo gutwara abagenzi murayibasirikira twabivuze ariko ntacyo byabamara ntacyo batugejejeho bivuze nuko mwatuvuganira nyine nk'abantu bari mu matsinda nyine bakari ukuntu batugenza nyine utwaye igare imyaka ingahe imyaka ibiri ingaruka byatugizeho nuko byahuriranye nimwe n'iyi ndwara nyine nta n'umuntu atanayiteguye indwara coronavirus nyine nta muntu yiteguye indwara ituma nyine inzara zitwica nyine kubera nyine tutiteguye nyine twaryaga nabi nyine umurenge wa Tumba yego namwe ubuzima buhagaze nabi nawe urabibona ese ubu ngubu urabona ubuzima bwabo buhagaze neza umuntu akaba yicaye ahangaha nta kazi arimo ingaruka byatugizeho ni uko byahuriranye nimwe n'iyi ndwara nyine nta n'umuntu atanayiteguye nta muntu yiteguye indwara ituma nyine inzara zitwica nyine kubera nyine tutiteguye nyine twaryaga nabi nyine ingaruka nyine twarasenyutse mu buzima bwacu n'icyo watekerezaga urabona nk'umwaka nk'umuntu mu ngingo y'imari no muri leta bavuga ko uno mwaka wabaye mfabusa nta kintu kigeze kigera gute ibintu byari byose byarasenyutse abona nk'urugero nimba wavuga ngo uno mwaka uzasha wigure nk'iyo pantaro wambaye ntabwo uzasha wayiguze ntizo uzayigura iki cyangwa iyo kwire yawe ni ibintu nawe wumva
byarangiye nyine se yusanga abantu babagabo bameze uko ngo kubica anga nta kintu barimo gukora na hano noneho narwo tunemere no kwicara kwimire kuba wa mugende nyine ku ngoko ka noneho wavuga ati ndaruhutse ukaza nyine karukano kubera iki bibazo byakurenze wagira imana ukabona umuntu w'umuvandimwe yagafashe akavuga ati ntwara kano kantu nkanyereze mu rugo naje nkurebere ko nkugenze yugize imana guha nayo desa ukaba ariyo utwara bakomeza basaba ko amashyirahamwe bibumbiyemo ko yabagoboka bakisunganya bakongera kubona imibereho myiza kandi bakaba bakwemerwa no gutwara abagenzi byemewe n'amategeko tuvuganira nyine nk'abantu bari mu matsinda nyine ugari ukuntu batugenza nyine tuvuganira tukitwarira abantu kuko n'ubundi ufite agapfukamunwa kameze neza umugenzi nta hantu muba muhurira wakwicara ku kagare ubundi ubusima bugakomeza niko nyine natwe badutera inkunga bakareba bakavuga ati bano bantu bahuye n'ubuzima bubi kandi ubuzima bubi reka tubavanemo tureba n'ikintu twaba cyamaza nuko kwezi tugasubira mu mirimo yacu kivuze niko mwadukorera ubuvugizi umuntu akajya n'ikintu yanabona arabona inzara ibimeze nabi none se nimba hari umuntu w'umusore ukaba ugeze ahantu uzaza ugenda umuntu ari wese akavuga ati runaka ko yashaje byatewe n'iki tiguma mu rugo yadukozeho ntawe kandi urabibona se usanga abantu babagabo bameze uko ngo kubica anga nta kintu barimo gukora na hano noneho narwo tunemere no kwicara kwimire kuba wa mugende nyine ku ngoko ka noneho wavuga ati ndaruhutse ukaza nyine karukano kubera iki bibazo byakurenze yarumvira ko ari ikibazo wagira imana ukabona umuntu w'umuvandimwe yagafashe akavuga ati ntwara kano kantu nkanyereze mu rugo naje nkurebere ko nkugenze yugize imana guha nayo desa ukaba ariyo utwara niko nyine natwe badutera inkunga bakareba bakavuga ati bano bantu bahuye n'ubuzima bubi kandi ubuzima bubi reka tubavanemo tureba n'ikintu twaba cyamaza nuko kwezi tugasubira mu mirimo yacu cyangwa ariko bakavuga ati ese ubu ngubu ko kibere ku mukwaferi mukwaferi ari n'umunyonzi ubwo urumva bidatandukanye mukwaferi agukora mu mutwe uku nguku akagufuriramo akaguporotokora ariko umugenzi mwamuhita ari inyuma yawe ubwo se wambaye umwenda ufuze ni iyo korona urumva yamugeraho gute urumva rero ni ibintu bikaze urumva ni ibintu biri hayi ntabwo wabifata nk'ibintu wagereranya cyangwa nka kuri nawe urabona uri kumwe n'umuntu wa mu modoka se mwegeranye se ubwo se indwaye ntabwo nakwanduza neza ni gutege n'undi wari wese ubwo bashyiraho iyo gahunda yo kuvuga ngo bambare udupfukamunwa bose bakatwambara ukaza atwara umuntu yambaye agapfukamunwa icyo ni cyo kintu wakora ubwo buvugizi naho kuvanga abantu bose babe baretse abana nawe n'ibintu bigoranye mugenzi wawe kifuza inama y'abaminisitiri yo kuwa 18 Gicurasi yemeje ko guhera ku itariki ya mbere Kamena ingendo zambukiranya intara abamotari n'abanyonzi bizongera kwemererwa gusubira ku mirimo yabo no gutwara abagenzi Janvier Kamandi Semigabo, BTN TV, Karere ka Huye, Umunara Amajyepfo.